Nkubaze. Kuko ubaze tukisubirira. Usubirayo kubera iki? Ufite ubwoba bw'iki? None se twamukubise, uzi ko Dore ni hano inama iri kubera, turahageze ngo dusubireyo. None nyine kankubaze, gukubita no gukomeretsa bihanishwa si imyaka 5 ufunze? Aho njyewe ni hazabu, birazwi, ariko njye reka nkubwire. Oya, reka njye kwisubirira. Oya, wigenda. Ni ukuvuga ngo si mudugudu ugiye None ko bagiye kudufunga? Si mudugudu baturezeho njyewe. Ko bagiye kudufunga? Mudugudu ejo bundi ahangaha twahuriye mu kabari. Ah, reza. Hariya. Njyewe ibintu Umva se, banza unyumve seka, reka njye nkubwira. Ni ukuvuga ngo mudugudu, njyewe nafashe amafaranga yanjye ayo ibihumbi mirongo ibyo 50. Urabikeneye? Njye narabikemuye, byararangiye. Ni ukuvuga ngo tugende mu nama, twe turabere, nta cyaha si twe twakubita umuntu dufite use warega Nanjye se? Wakubita umuntu wambaye gutya se? Erizo, watanze ibyawe cyangwa nanjye warantanze? Twebwe tugende mu nama, nta kibazo tugomba kugira mu nama, twarabisoje kera cyane. Sharize, none wakoze. Oya, tugende, oya, nta kibazo. Sharize, ndakwemeye. Oya, tujye mu nama. Gusa nzakwishyura. Ahubwo reka tureke kubakereza, dore nitwe. Ariko mwa baturage, muba mugira ngo umuntu azimanike, muba mugira ngo umuntu aziyahure? Mwagiye mureka urugomo koko? Ubu nkawe barenzeho bajya kukumena umutwe, uri kuzira iki? Nyakubahwa mudugudu, rwose Ibi bintu kwigendera nimugoroba ntashye iwanjye, mpura n'insoresore z'ingegera, ziramenagura, zinkubita n'ingoma z'abaporoso. Zarakumenaguye? Zaramenaguye, dore igihanga cyose cyarashe. Ariko ibyo bicucu, urumva ibyo bigori, ibyo bihwini. Ubundi biri hano. Ntabwo erega turabi, nibyo dutegereje mu nama. Ubu ngubu biri mu nzira, birimo biraza. Uretse ko ubu ngubu mbona nanirwanyeho, naragerageje. Sha, baba bakwishe mwa. Nagerageje ndarwana, ariko baramenagura, barankubise koko. Kundi hari agasore keza, nimumuzi mwese mwa baturage. Aritonze. Ako se b'umudugu baritoye, barafata barakubita gusa, nta kintu abatwaye, hari n'abarwayi. Ariko tujye tuvugisha uyu musore, hari ikintu mumuza muri uno mudugudu? Ukuri kw'Imana, baramenaguye, barankubise nk'abakubita inzoka. Bazi, reka bazi. Ariko bari abahungu banywa n'ibimogi, banywa ibitabi, bigize ibintu, na mudugudu nawe bazamwasa, niko numvishe. Bigize abase. Rwose ntabwo byumvikana mwebwe rwose, aba bahungu, bari abahungu. Ntabwo ari abahungu, ni ingegera, ni ibisambo, ni ibirura, ni ibintu biri aho bidafite uburere, byigize ibyigenge. Ni ukuri mubaze n'uyu mukobwa Nurine, byari Biriya biraje bisararanye nk'imisuri. Biriya mihobo, biriya, muze mwicare hano. Dore ngibyo, dore nibyo byamenaguye. Bicara. Mwicare hasi. Hasi. Mwicare hasi. Winyegera. Bivata mu kanwa. Amasari iwanyu hasi. Biga ibintu ngo ni ba Kongo, niko bigize ngo ni ba Kongo. Uri kuduhora kimwe. Uyu mudugudu. Ese ushatse kuvuga ko uyu muntu ntawe muzi? Mbese kuza mu nama bitandukanye n'abandi. Ntabwo ari kumwamwita, urasa nk'uri kurya ibiryo, ko uri kucihura inzara. Muceceke, mwicare hasi. Nese kuza mu nama, abandi se ko baticaye hasi? Ese umuntu aza mu nama yicaye hasi? Igisambo wateteshe. Umwana ngo tuje mu nama. Ese ko numva bafite menshi? Dutegereje. Afite ivogoye. Ibyo mukorera abandi namwe bajye babibona. Wowe haguruka. Byamumenaguye mu mutwe. Yahaguruka. Wereka, ngwino wicare hano. Umuhagurukije kubera iki? Kubera iki? Wowe ko wicaye ku ntebe, we ni Ugicarana kunyicarana ku ntebe y'icyubahiro. Iki gisambo ntimukizi? Mudugu. Bari kumwe bakora iki? Iki ngiki cyo turabanza dukemure ikibazo kimwe. Ariko ushaka kwicara? Ariko Ariko mudugudu Turabanza dukemure. Uriya mugabo, uriya mugabo wicaje hariya, ntabwo mwari muri kumwe? Twaba turi kumwe, ariko None se yicaye hariya mudugu, icyo ni ikibazo. Uriya mugabo wicaye hariya kubera iki? Mugabanye amagambo twumvikane, urumva? Baruturumayo, mureke. Noneho turajya dukurikiranya ibibazo, ariko iki gihugu cyo murakizi? None se habaye ikihe kibazo? Iki ni ikinyarugomo. Nari maze iminsi nkurwaye wowe, ayo maso ndayaturumbura, umuntu umeze nk'uw'imbeba y'inene. Ibintu by'uburara mwihaye, ndaje mpangane na noneho. Hano hari ikibazo cy'umusore witwa Hodari. Bamennye umutwe, ubwonko ngo yabutwaye ngo mu ntoki mwishashi. Ariko muve muri gereza ejo bundi sha. Nyakubahwa muyobozi, n'icyo ngicyo mwicaje ku ntebe rwose wagira ngo Ibi byo byihorere, ndabikurikirana. Reka tubanze dukurikirane iby'iki kintu kigize ikibandi mu mudugudu. Sha, urambonera ibikweto kiba cyambaye, ibikweto ariko uzi undi muntu akireba ukuntu kireba, ukuntu gikanura, si ubwo mwa? Ariko nta kibazo. Oda, ngo mwa vuga ikibazo cyawe, byagenze gute? Ngo cyagusanzeho iki cyaseka? Ngo nawe uburana n'umuhamba. Ahari ku cyumweru nimugoroba nizihiwe nk'uko nawe wakwizihirwa. Wari wagize ute? Nishimye. Nari nishimye. Hari mu masaa 12 mu misoresore z'imigirigiri. Ari mu iki kigo iki? Erega ntabwo ari wowe wenyine, n'uriya wicaze ku ntebe wahaye ibyubahiro nawe ariko. Reka turabikurikirana, mwakomeze. Noneho ubwo nca ku gipangu cyo kwa Kamari, umugenge gukata gutya, numva baranjatiye, banezaje, barakajya bashyira ibintu by'imikaga gutya, barakuhanyaguza. Oya mwihorere. Mbigukorere se? Byose ni iki cyane. Baragukubita, barakuvunagura, komeza. Noneho barangije baraje, numva bageza gutya bagonye ijosi, baragubanya, bamaze kugubanya barigubanya. Niba ari inyundo, niba ari ingumi bakubise, bakubita inyundo sha. Icyo kwigira ko kitari. Niba ari ingumi ishobora kuba yari inyundo. Bakubita ingumi, ingumi sha iki? Ni inyundo bari. Nuko cyabigenje. Ingumi bamukubise ingumi. Mumureke. Bamukubita ingumi. Noneho barangije kiriya wicaje hariya. Mureke, komeza umbwire sha. Uriya nawe bamukubise cyane kuko baramukubita cyane. Utari gushaka kumva ikibazo. Komeza Hodari sha, ndamwica. Ariko ikibazo bwana muyobozi, urarengera uri muri hamwe n'undi wakabaye umuhana nkabona gusa. Muri hamwe, komeza umbwire sha, Hodari. Urumva umuyobozi mwiza wacu dukunda. Noneho bamaze kungarika bansiga ndi intebe ndaho ngaho. Yego sha. Urabona mu masaa 9 saa 10 yambaho bita amahemburambwa niyo yaje irampembura. Ubwo ndandara ngenda nkurura kabuno. Ndi kubyumva sha, mbona ngeze mu rugo. Umuyobozi ikibazo rwose nicyo nari mfite, mubafunge mubakanire bakwiye, babafungire mu mazi. Yego sha. Ni ukuri kw'Imana rwose. Nicyo kibazo cyonyine wari ufite. Yego, bagikemure kandi bampe n'indishyi y'akababaro kuko ubwonko bwanjye barabwangije. Ariko uri kuvuga ku muntu umwe muyobozi, uriya sinzi niba mwamwibagiwe, ngewe mubwire. Ariko se bamwihorera kubera iki? Baramwihorera Ntabwo bamwihorera mubi. Wanyukanyutse umwe nturanamwumva ngo wumve icyabimuteye. Ejeka mwa baturage mwe, ubu agahinda karanyishe n'umubyeyi wabyaye sha. Ese muyobozi uri guhana umuntu? Ariko ari guhana umuyobozi kandi bose bakicaye cyageretse akaguru ku kandi wagira ngo Noneho mureke dukemure ikibazo cy'uyu musore Hoda niko arya. Umva ufite mituweli ariko iwanyu nta Ntayagira wawe amafaranga. Ufata umuntu uramukanyaga, uramubanyora, uba isi ikiremwa muntu sha. Bamukubitira umugeri. Ni ukugukanira urugukwiye. Rwose mu bafunge, mubakanyage, mubahambire, mwabahambire intoryi Ni zabo. Ukumwandikira raporo ku karere ku taransite za A0 bakukanire baku Icyo umwegeje. Cya kibamfasha cyawe kiri hehe? Mwebwe nawe mwakwisobanura mwe. Bisobanura iki? Uniga umuntu Warambonye, njye warambonye. None wa Warambonye. Nawe mu misaya. Njye warambonye. Njye warambonye. Hano mu mudugudu hari ibintu basigaye bariharaje banywa ngo bita imimanirajipo. Imimanura jipo sha ndawibutsa umumanura hene iki kindi n'umumanura jipo ngo sinzi ndabifite hano cyangwa si byahise bihinduka umumanura jipo uretse ndabifite byose byari umumanura jipo byabaye umukomangoma njyewe warambonye njyewe muyobozi umukomangoma akabisobanura njyewe turi kubona rwose mu gihane mucyorere tubanze umuyobozi rwose umumanura jipo umuyobozi uri dore ni kuriya Afite ikibazo yihane umuyobozi afite ikibazo pe ariko uretse afite ikibazo Ikibazo ki? turi gukubita umuntu umwe kandi wakoze ubugome ntabwo umuntu Umuyobozi uriya muzane ntabwo bose bakoze amakosa muceceke we ntabwo baherutse kugufatira mu muringoti wo kwa Karimanzira epfiriye urwo rwararangiye uriya wari wafashe ntabwo twaruciye turagira birarangira nta kibazo mureke nisobanure oya ariko mugire ute mugire ute umugore umugabo wawe ejo bundi ntiyakuzanye wamutwikiye mureke nisobanure njyewe isobanure nayisobanure risobanura iki tumureke yisobanure umuyobozi nta kwisobanura afite tumureke yisobanure reka yisobanure twumve ibyo yisobanura njyewe ufite ibyisobanuro icara urajyayo arashaka kunkubita arashaka kuniga nawe arakuniga arashaka kuniga arakuniga na none baguhaye ijambo ndashaka kwisobanura icara urambije hano abereka n'ibimenyetso uravuga iki ku bintu uregwa njyewe bari kumbeshyera bari kukubeshya noneho dore ukuntu byagenze yewe muyobozi ukuntu byagenze vuga turakumva njyewe nari ndi kumwe n'uriya uri kumureba ibyo uriya uyu mureke tubanze dukemure ikibazo cyawe noneho twari turi kugenda ariko mwaretse mwabereka ukuntu byagenze bitwereke nabikwereke yiruka se ntafunze Reka nze manze mbaze uriya ubaze iki mureke mubaze yose reka mubaze arisobanura reka mubaze reka babanze baganire arisobanura reka manze baganire muyobo baha umwanya reka manze mubaze none ngwino muganire nk'uko bishaka vayo ngwino gato bareke baganire mugiye gutuma bagenda rero ntabwo tugenda mureke tumureke ntibaduciye turi abagore hano ni icyo nkoreye koko ibishyize wambwiye ngo ibintu byose ngo wabikemuye ngo watanze 50,000 ubwo waje kunegera hano njye ibyo narabitanze ku giti cyanjye narabitanze nawe utanga ayawe uri umugome niwe n'igihe guhemukira se mwese mbwiye nanjye nawe kubura amafaranga nanjye byibuze none se ko utari kuyabura nyine uri kuzira iki hano mu nama si bunkoreye oya n'undi yabigukorera ariko sawa yizere ko akanama kanyu baratinze wakoraho ukwiye kwiga ukuntu ujya gusimbura igipangu muyobozi icara muyobozi icara hejuru icara hasi wicaye ikindi kibazo se wicaye yari noneho ntagaragaye se njyewe mu ndeka maze mvuge ibintu byose ibintu byose uko byaje wenda bivuga nicaye njyewe niwe ndi kumwe n'uriya turi kwitahira muri hehe turi mu muhanda we nawe uri mu muhanda rero ngiye kubivuga byose uko byagenze nta n'ahantu na hamwe ndasigara nuko byagenze n'ababibonye n'umuhanda twari turimo n'umuhanda twari turimo byose ndabigaragaza rero muyobozi kumva dore ukuntu byagenze ngiye kukwereka umuhanda twari turimo umuhanda dore umuhanda umeze gutya gashana uri kureba noneho uyu ni umuhanda uyu muhanda wari uri wari kuwurisha amafaranga yego ni umuhanda ukomeje kumva umuhanda urawunyuka hano harimo ikorosi hano irimo ikorosi noneho ku muhanda mwatse n'isobanuro irimo irya korosi uyisobanura hahandi hafi n'aho atuye kuri cya gipangu cye kwa Kamari dore n'aha yego kwa Kamari sha kwa Kamari noneho si uyiruka hano ni kuri za nsina. Ariko rero bashobora kuba bari kukubeshyera. Noneho ndabikwereka. Nta muntu, abantu bajya barebesha. Benshi ntabwo. Hano ku muhanda wagaragaye na ya mago ngayo, sibyo? Aya ni ya mago. Njyewe niyo nguyu twari Hari ahantu bajya bakorera ibyaha. Twari turi babiri, uyu nguyu n'uyu, uyu nguyu ni njyewe. Wambonye njyewe, wowe uretse gato, wowe uyu ni njyewe, twari tugeze hano. Noneho uyu musaza nawe ni uyu nguyu ari hano, yari hano turi kwitahira, ntabwo twamukoze ngo ubwo tube turaje, dore nguyu tumunyura hano, tube turagiye. Muyobozi, ukurikije ukuntu dore ahantu twari tugeze, uyu ni njyewe, uyu nguyu ni uriya, uyu ni wa musaza, dore wa muhanda, dore na ya magare. Iyo mihanda wakoze hari ahantu wigeze Ese ko baba bari ukubeshya, bo baba bavuga ibintu Ubu baranguje muri kundeba. None se amafaranga bari muhanda? Ibi buretse arangize kuduha ibindi bimenyetso, birangire ibindi bimenyetso. Abandi bantu babibonye, abandi bantu babibonye rero nabo bari bahari, bari bahari, nabo ndabakwereka. Ngiye kubabwiza ukuri, nimusanga mwaramukozeho murabivuga. Hano hari ibi byo byarangiye. Yego, ibi ngibi murabibika, murabyereka abandi. Ibi ngibi byo byarangiye. Hano hari umugore, uyu ni umugore afite n'umwana, uri kumureba. Uwo mugore yari afite umwana, kumva nawe uwo mwana bari bahetse n'akandi kana gatoya mu mugongo, nabo barabirebaga sha. Noneho hano hari haparitse amagare menshi, yose ni amagare, yose ari amagare yari aparitse y'abanyonzi. Hasi hari umusaza usubiza ko hari abantu benshi. Aha bose ni abantu babirebaga. Nihagira umuntu muri aba bose uzakemeza ko namukozeho, muyobozi muhite mumfunga, ibintu byose ndabigaragaje, ibimenyetso byose murabibonye. Nihagira umuntu uvuga ngo njye namukozeho, dore nguriya ahara, muvuge ngo noneho njye ntabwo ndi umunyarugomo. Nibanguze mureba namwe ntabwo ndi umunyarugomo, muzajya mupfa nk'udushwiri. Birebera rwose. Hariya ni imihanda, bariya ni abagabo. Urubanza zo kuza mubeshyira abantu. Uyu munsi tureba bararwaye. Umuyobozi wabaye umuyobozi kubera ko aritwe twamushyizeho, ntabwo ushobora kuyobora abantu 40 ngo nurangiza ubafate nk'abayobe. Byose ni urubanza rutabera. Umuyobozi si iki? Ntabwo babonye ibyo ari ntabwo bakeneye kumva. Mwebwe muyobo, mwebwe baragutegeka, mwebwe muriyobora hano. Ariko uyu muyobozi ashobora kubwira bano bahungu bakaduka. Uyu mwana urabona umutwe batarawumaze. Ninde umuntu waba wakoze kuri uyu musore? Uratugurisha amafaranga bakumerera nabi. Murifata umuntu w'umuziranenge mwebwe mugashaka ariko ngo rubanda muraharabika mana. Oya arazira ubusa rwose. Uramujyana he? Uramujyana. Murasetsa sha. Abantu muzigora bikabana. Abantu babarengana rwose. Nta kuntu ushobora gutuza wowe ibintu tukabijyanamo gake. Wowe ntabwo ushobora gutuza. Oya gusa mwebwe mwigeze mukoraho koko. Tubihwanyahwanye biriya bintu, tubihwanyahwanye bihite burundu burundu. Atamujyana se n'ubundi ejo unakora urugomo hari icyo bamutwaye. Uriya mukobwa nawe si ko ari umwerera. Uyu muhungu ni umwere nabibabwiye. Ngo yakuyemo umuntu umwijisho ngo yagize gute ngo ariko muzi. Ako si umwere he? Noneho inama Inama irarangiye. Ngiye kugenda nkwaka gahunda. Ariko ntabwo nababwiye ngo muceceke. Muyobozi, Inama- ujyane n'uyu mukobwa. Aragushakaho iki? Aragushakaho iki? Mudugudu se yari yakujyanye he? Bireke. Inama Nta diri birimo, ntabwo niceceka nawe, ceceka. Twabonye ko umuhungu arengana, nta n'ikibazo kiri mu mudugudu rwose. None se umuyobozi, Noneho ikibazo cyanjye mu cyanzu gute? Ikibazo cyawe, jya kwa muganga baragupfuka, baguha ibinini bya paracetamol. Amafaranga. Amafaranga yahise agenda ati, noneho no ntifite mituweli se, birarangira kwa muganga ntibura, biroroshye. Ariko biroroshye, baramenaguye umutwe. Kumena umutwe ariko gute? Wirishe. Warasinze wikubita muri iyi akomara, barababeshya, barababeshya mwembi. Ntabwo murubera mu Noneho inama yaberaga aha ngaha ni uku tuyanzuye, nta kibazo kiri mu mudugudu, ejo ni umuganda. Bwana muyobozi, bagutamitse. Umuganda Rwose umuyobozi, bagutamitse. W'intuza ahantu uzabera rero, umukeramurimo arabibamenyesha. Hano hantu nta kantu tugomba karimo kabandi. Umuyobozi, baragutamitse. Umuyobozi, uretse nawe. Byarangiye, twitahire. Ngewe n'ukuntu ndi kumva Jya kwa ko ari muganga. umwere mu gukorera igipapuro kibigaragaza ko ari umwere. Ni ukuri kw'Imana, ariko ansange mu rugo, aransanga mu rugo, aransanga mu rugo, ndabona abagabo siko bari bahari. N'ubundi ndabona Oya, twigendere. Tujyane kwa muganga nk'abaturage, ntabwo Oya, murabere rwose. Ibizimi byo mu nda. Ihangane, nakubona. Jya kwa muganga baguhe ibinini. Ariko umudugudu. Warasinze wowe, wanyweye dunda ubwonko nuko birarangiye. Azana amafaranga. Ndayishyira hanze, ibintu ntibyarangiye, shyira hano, ibintu ntibyarangiye. Oya, ariko si ubwo Urabona byarangira kuriya se? Ari wowe warangira kuriya. Wese nabarenganuye se? Amafaranga cyangwa ntacyo, ntacyo amafaranga se. Reka mbabwire, reka mbabwire, reka nyabaye, reka nyabaye, reka nyabaye, kuraho nyuma, reka nyabaye, pangura amafaranga rero nta nayo. Umva nyine ga basi, reka tuyagabane, tuyagabane Ndayabanda yaba. Kwangura urugendo uzi kwangura kuramo. Nyine reka nyabahe. Zana n'icyo. Katugora. Ubundi ibi ni ibiki byafite? Kwangura mugera vuba se. Mwaretse tukumvikana. Kwangura mugera vuba. Ngaruka nyabahe, imbere ngaya si ngaya se, itonde ariko. Noneho zana amafaranga, reka mbabwire. Mudugudu. Ubu yose murayajyanye koko, yose murayajyanye nawe. Bara. Fasha aka gatelefone nako tumusubiza. Byose mu mimo bibiri byonyine. Ari makeya, andi ari hehe? Andi ari hehe? Ntabwo telefone y'ibi. Ndacika amaguru, dore nta nama nigeze nanjye. Nisi ubu hari aho nanyuze nze mu nama none aha ngaha. Ni ikote niryo rikoshye, kuramo. Umuyobozi none ndahita noneho aho tuzahurira. Aho ngiye kuyanambara mpinduranya ikoti. Nose inkweto zanjye zo mu nose ko mubonye amafaranga ari kubura, ayandi ari kubura. Nta yandi mafaranga ahari, Ayandi mafaranga yibeshye, amafaranga ari kubura. Amafaranga ni make. Amezi nyuze mu urayazana, urayazana. Ahubwo mumpe n'imyenda yanjye. Urayazana. Hodari, hodari, wantabaye ko umva nkubwire ngo n'ubushye zabo ngo kagira Imana. Bararengana. Nta yandi mafaranga, umva nkubwire mwa, ngwino nkubwire, umva bagukubise, bakwishe, bakumereye nabi. Bamwitaye. Bakumenagureye. Nawe ntibakumenagureye. Banyice oda, banyice, bari kunyica, nta yandi mafaranga mfite ariko. Nimujyane. Mureke. Nta yandi mafaranga, umva nkubwire mwa, ngwino nkubwire. Mercy upon us.